Uhaye ikaze ukurikiye Techinika, nizere ko umeze neza cyane aho uherereye hose. Tukugezaho amasomo kwigisha uko ikoranabuhanga rikora n'uko waribyaza umusaruro. Ubu turi kwigisha JavaScript. JavaScript ikaba ari ururimi rwifashishwa mu gukora porogaramu za mudasobwa cyangwa se ama website dukunda gusura. Mu isomo ryacu tumaze kwiga ibintu byinshi, umunsi tukaba tugiye kongera kwiga kuri functions ndetse na variables. Nashatse kubifatanyiriza hamwe kubera ko ari ibintu bishobora kuba bifite ahantu bihuriye. Mbere na mbere tugiye kwiga ku cyo bita variable scope. Variable scope ni ahantu variable ishobora gukora muri porogaramu yawe cyangwa se muri file yawe. Noneho turaza no kwiga kuri nested functions. Nested functions ni uburyo ufata function ukayishyira muri function yindi, cyangwa se uburyo ufata function ukayiritaninga mu yindi function. Nibyo tugiye kwiga kugira ngo tuze kureba uko bikora n'uko wazabikoresha n'ahantu uzagenda ubikenera. Reka tuze zitangire mu kanya. Duhereye kuri variable scope. Variable scope ni ahantu variable ishobora gukora nk'uko nabisobanuye. Kugira ngo uze kubyumva neza, ndagira ngo mbanze ngusobanure ko iyo ubonye code ziri muri utu dukubo, akari bracket gafungura n'agafunga, ibi ngibi byitwa ngo ni block of code. No kuvuga ngo muri utu dukubo harimo ibi tuba tugize block of code cyangwa se block ya code. Ni nk'icyiciro cya code. Noneho iyo ubifunze ugafungura indi block of code, ugafungura utundi dukubo, ubwo no kuvuga ngo ufukoze indi block. Nk'iyo ugiye muri loops wabonye ko nabwo dukoresha tuno dukubo. Buriya loops ziba zifite block yazo, function urabona ko zifite block yazo, ama while loop afite block yayo. Ahantu zikoresheje tuno dukubo aba hari block zayo, no muri if na else naho bari block zazo. Ngo muri izo block iyo definingemo variable nka gutya, urabona muri iyi block ya function twakozemo variable yitwa ngo muraho, iri variable yitwa message irimo ngo muraho. Iyi variable ishobora gukora muri iyi block gusa, no kuvuga ko ntabwo yakora hanze y'iyi block. Bamutse tugiye hanze tukavuga ngo console.log variable yitwa message, ubundi tuze kureba ko tuyibona hano. Tuje kureba hano tukagira nested niko file yitwa, turabona yera kubera ko message ntabwo iri defined. Message iri defined ariko muri iyi block gusa, no kuvuga ko hanze y'iyi block ntabwo dushobora gukoresha iyi message. Ni impamvu tutari kuyibona. Icyo dukeneye ni guhamagara function gusa. Turakoresha greet, noneho tuyihamagare ahita ivuga muraho, kubera ko ariko iyi message ivuga kandi twashyizemo console log. Nakuvuga ngo icyo twabonaga hano ni local variable. Iyi ngiyi bita local variable kubera ko ikora hano muri block of code gusa, ntabwo ishobora gukora hano hanze. Kuri functions mubona ko dushyiraho parameters. Izi parameters nazo ni local variables zishobora gukora hano muri function gusa. Ushobora gushyiramo message, ugashyiramo name, ugashyiramo n'izina rindi rikurikiyeho. Ibi ngibi bikora nka local variable. Nuko ari impamvu bari kuzamo undefined nuko tugeze tubishyiraho hano muri arguments, ariko nagira ngo sobanure ko izi ngizi nazo ni local variable. Hari ibyo bita rero global variables. Global variable turamutse dukoze nka variable nk'hano inyuma, tukavuga tuti let country cyangwa se igihugu kingane n'u Rwanda. Nukuvuga ngo hano tuvuze ngo reka igihugu kingane n'u Rwanda, ahantu hose turi buze gukoresha block of code ishobora gukoresha iriya variable yitwa country. Nukuvuga ngo hano dushobora gukoresha muri iyi function, urabona ko ingeri block imwe dushobora gukoreshamo iyi variable ya country. Turamutse tugize country hano turaza kuyibona, urabona ko Rwanda yajemo ni muri function. Dufite n'indi function nabwo dushobora kuyikoreshamo. Turamutse dufite function 100 nabwo twayikoreshamo. Dufite ama loops nk'igihumbi nayo twayikoreshamo. Dufite ahantu hose waba ufite block of code muri iyi file hose ushobora kuyikoresha, kubera ko iri global. Iyi ngiyi ntabwo iri muri block imwe. Iyi ngiyi niyo bita global variable. Noneho niturangiza kureba kuri local na global variables, nagira ngo mbereka aho bitandukanye. Global ibishobora ku applying kuri block zose, ushobora kwikoresha ahantu hose, ariko
local ikora hano muri iyi function cyangwa se muri loop cyangwa se muri if, ahantu wayidefininze niho ikorera honyine. Umaze kumva variable scope, noneho reka nkubwire kuri nested functions. Nested functions, reka dufate urugero kuri iyi function nayo imaze gukoresha hano dufite function yitwa greet, dushaka gukoramo izina rimwe uwo muntu tukamusuhuza. So icyo turakora, turaza gukora akandi ga function tuyite full name. Noneho muri full name nta kintu turi buze gushyiramo, tuze kuritaninga iyi function returninga returninga izina n'irindi zina. So ni izina ribanza, izina ry'umuryango cyangwa se izina ry'irindi ribanza n'izina rindi wabatijwe cyangwa se irindi zina runaka. Noneho hano turasohora message duhite tunakoringa function plus full name. Ngo hano twashyizemo message, kadushyiramo aga space kugira ngo haze kuzamo umwanya hagati yabyo. Noneho ubwo turaza kwerekana message ariyo muri aho, dusigemo akanya. Noneho nyuma y'ako kanya dushyireho amazina yombi. Ayo mazina yombi araza guturuka hano. Nituza kubifungura hano, greet ntabwo twayihamagaye, reka duhamagare greet. Ngo muri aho undefined and defined, kuko amazina twashyizemo Techinika, variable ya kabiri ibe limited, Techinika limited. Dufungura hano rero tubona muri aho Techinika limited, kubera ko iyi function irimo imbere, iyi ni bita nested function. Iyi nested function yeritaninze amazina yombi yahuje yakozemo izina rimwe, ngo yeritaninze string irimo amazina yombi. Nkuko ubibona, iyi nested functions ibishobora gukoresha izi local variables zo muri function. Ushobora gukoresha iyi message mo hano, ushobora gukoresha izi parameters za function iri parent. Iyi ni parent, iyi ngiyi ikaba nested, iyi ni parent. Ishobora gukoresha izi parameters zayo, gukoresha na variables zayo, nubwo ziri local mo hano muri iyi variables muri iyi function, ariko iyi nested ishobora kuzikoresha. Function ziri hano ziri defined hano muri nested, ntabwo iyi parent yazikoresha, ziba ziri hano muri nested gusa. Noneho iyi nested ishobora nanone kugira access kuri izindi function, izindi variables ziri global, ishobora kuzikoresha nayo nta kibazo rwose biteye. So nuko nested functions zikora. Ahangaha nakwerekaga iri kugira ikintu ikora, ikagira ikitani ukaba wakigaragaza hano, ariko nanone nayo ubwayo ushobora kuyiritaninga function. Hano nakoze urugero rwa function izajya ibara hano, function izajya ibara guhera kuri 0, noneho buri kwihamagaye ikaba yakongeraho rimwe. Nakuvuga ngo hano dutangiye function yitwa count, dufitemo variable yitwa init itangirana na 0, noneho tukaritaninga indi function. Iyi ngiyi na nested function expression, iyi ngiyi izajya iritaninga init twongeyeho rimwe. Noneho hano tuze kubona counter, noneho twifashishije iyi counter tukaza kuyihamagara. Nituyihamagara bwa mbere turaza kubona 0, nituyihamagara bwa kabiri tuze kubona 1, nituyihamagara bwa gatatu tuze kubona kabiri. So reka twongere turaningize ko turebe ko biraza kugenda. Right, ubona bwa mbere tubonye 0, 1, 2. Urabona ko dukurikije uko twakoresheje nested function, ntabwo buri gihe tuyikoresha ngo ikore gutya gusa, dushobora no kuyitaninga. Noneho hano urabona ko yagiye yibuka state yarigezeho mbere, yatangiranye na 0, twongeye kuyihamagara itangirira kuri 1, twongeye kuyihamagara ihera kuri 2, aho igeze iri kubara buri ko tuyihamagaye. So reka tuze duhure muri video yindi ikurikira. Gusa muri iyi video nkwibukije twavuze kuri variable scope, twarebye variables ziri local, turana variables ziri global, twarebye no kuri nested functions, nakweretse uburyo ushobora kuyihamagara ukaritaninga ikintu runaka, ikaba ishobora ku accessinga variables ziri local muri function parent yayo, ikaba ya accessinga parameters ziri muri parent yayo, ndetse nayo ubwayo ikaba ishobora kugira parameters nubwo zitazikoresheje. Ikindi kandi ikaba ishobora
kuba yaba returned, aho kugira ngo noneho igire icyo ikora birangire hariya, ushobora kuyiritaninga nka function expression cyangwa se kuba wayiritaninga nka object. Ntabwo twabikoze muri iyi video, ariko ni ibintu dushobora kuzagenda dukoresha mu minsi iri imbere ikaza. Ahangaha twaba turi gufata urugero rw'aho wayikoresha ikaba iri kubara, noneho ikajya yibuka umubare wari ugezeho ikaza kuwukomerezaho. Reka duhure muri video ikurikiye.